Umurimo TV Rwanda. Ngo niba nkeneye amafaranga naya ngo yame twaba turi kugura iki se ngiye rero singunda umva ntago kandi urumwasamo njya numva bavuga ngo uzu umwasamo wariwe niba utamuzi wibi wowe wirebe uri buza gusanga urumwasamo nuko nyine we nareke nikorera akazi nimba ari ibya apfa na mabuja namusanga haba arahazi aho wowe nama nakugira nyoko buja arahari urumva kuki uri kwibyivanga mu cyane Nimba kubujije ngo numorera ha genda ubibwire nyukubuje ariko ndavuga ngo uzica umuntu kandi no kugufasha birashoboka ariko suri uribuka umva byose ndabyicuza umve ngo mutwe wanjye uramfashije uretse nshase naga amafaranga nayaguha suka patri uribuka umbwira ngo ndimwe ariko ndi kwicuza ndaniga bazi wasaba reka isibanze kubone sinazi guha ndabizi kunyiherezaho nari amajwi kugira ngo nere kuzatanga ariko ndakwinjije batimbabara ndakwinjije ari amajwi muzayatanga kandi uzayasaba wese nzayamuha mbabara ndagusaba iyo ngira namafoto ahubwo mbabara ndakwinjije naki iki gihumbi cyo ntuzabi iki gihumbi ntacyo naguhereza muzasora ari amajwi ndakwinjije iyo nzari kuri nari bere kumfasha ariko nkomanga ukavuga ngo iyo mayibo birashaka iki Nyine ndakubwiye basi reka kumfasha ndakwingenze ariko ari amajwi ntuzayata ariko none uhise ubamuzima wumvishije amajwi nyine wumvishije amajwi uhite ubamuzima nubwo wamfite reka nkubwiye Dina muri nyuma imbere n'inyuma Dina nzamukavaringa kugera igihe ubugambanyi bwawe kandi ubugambanyi bwawe na Eric se wagiye kugera igihe narakubwiye ngo nzaguherekeza muri gereza Ujyane mbone bakwinjizamo nifunguza ari bishoboka nkinze nago ncaka rwose nifunguza ari bishoboka nkazazi cyururanye subukunda girane nari ke nawe yatinze nze bigiye kunyiciranga Ayako ndi kwa gakecuru. Nanone nje kugusanga muhano. Nowe ndi kubwira. Nanone nje kugusanga muhano. Ako so umugabo ashaka hiki. Hakusho kutagira amatwi yumva. Iki nshakaho ni igiki wa mugabo. Aho nakubwiye ngo urutoki ntaga ari urwanyo ntago ujya wumva. Urambaza iki? Uri kumbaza iki? Muri urutoki rwanjye nyivangira. Nyivangira mu kazi wa gakecuru. Vikane. Kwe guserera dupfa ubusa winyivangira mu kazi ndaserera nawe dupfa ubusa akazi wagahuguhaye ninde umuntu waguhaye akazi mubwizukuri wicara unabizi umuntu waguhaye akazi ninde uwatanze urwo rutoki yarapfuye undi umuntu rero uri kujya kumbaza ukumbwira ntabwo namumenye wari yarapfuye amaje gupfa none ubwo burenganzira bwa bwo kuza mu rutoki rutari urwawe urwitu rwawe Nimba yarapfuye bararuguze se. Urashaka kurya urutoki baguze? Noneho ni urwawe. Nge bambaye akazi ndimo. Nakubwiye ngo uwonye ko buje yahaye amafaranga. Yarapfuye. Ako siko n'ufite n'amagambo menshi. Ngewe nakwiye. Hagira amagambo menshi se kari mu kwange ndabuzwa n'iki kugira amagambo menshi. Ako ntabwo ujya wumva wowe. Ahabwo njya numva. Harya ngo bakwiye. Ngere kankubwiye. Ahubwo ufite ibibazo. Gasana ntabwo nzi. Njyewe nzongera nzongera kugusanga mu rutoki ngo uba baruguze yarapfuye wumva se tumba tuvugane banze nyumve neza iyo byo ndabona ufite n'umuhoro umuhoro ufite gahunda ki uno muhoro ukora akazi kenshi ariko uno muhoro ntago ari wo ukora akazi nyine ufite gahunda ki uwo ufite gahunda yo gukora akazi bampaye ahubwo wowe kuzukuza unyivangira mu kazi ntabwo urasekeje kuko wa mugabo njye nzongera kugusanga muhano urumva nzangira ute ndoja kugusanga muhano sana hava uru rutoki n'urwanje sinzaruvamo ariko ubundi wo ranze urande ndiye nta kugurande urumva uyu bakara kunjaka iki uyu ndaza kwica musenze sanica ahubwo wowe ufite ibibazo ibibazo mfite uzabibona nasanye abantu muri uru rutoki bakagusangamo bazakwereka abahese ahubwo wowe mbare kabiri bavuye muhano navuyemo ntabwo nava muzahanyicije
Urashaka kuzakwicira mana? Uzarunyicire muri rutoki. Uzarunyicirimo. Siko cyumbwe. Ngiye gasana reka nkwereke. Wowe wihaye kunigira mu rutoki rwanda. Aho go wenzana kwicurumba. Ndakura. Wenzana kwicurumba. Ukaje ufata ngagacecuru umugane wawe. Agacecuru. Wowe urabona ubundi uri iki? Uri imbere se wantu uzawe. Bikize. Kandi ushobora kurutanga. Nakujwe ibura njye. Mbere ndenda fusa ngo mvimbe. Ahubwo so kugenda vamo hano. Mbama se ndukunjyana hehe. Uri kunjyana hehera. Toki ni urwaso cyangwa urwanyuko. Icecuru ra. Ubwo wiyemeje kugendana imihoro nguje kwica da foroze hehe ufite ibibazo ahubwo wowe umva nkubwire ndakubwiye ngo nimba uri negasana nimba uri n'igiki ufite ibibazo muri uru rutoki uzaruhuriramo nimbwa yiruka imbwa yiruka nawe nayo kuva naho kuva nahura nawe uzahuriramo nimbwa yiruka muri uru kuva nahura nawe ni wowe imbwa abo nimbwa yingura ibaho nimbwa akazi kuva nahura nawe Patrick, kwa sindi yesemona. Ewe. Ano kwa tomo nuna niwe? Kuna niwe naraende gusa mama dosi yiru wanza. Kujira umva nonaga sura ko aragiye karayindana gapuderereka data kwimakiyashwe data umva nabonye shase wamugirira imu soga ntago yabemeza karabeshi ndabwo ngo wamugirira imu urebye shase ukamona ari kuzenguruka mu muhanda dafite adresse cyane naba mugira imu yakandaguza ntabwo bazi ntamubonye kereke nani zo namugira reka abanze bazi yankuruke babone rekisi banzi bakarange none ikintu gitanga cyanyeretse ko kwisiri kumubona nkuko kubivuza buriya nageze hana nyita ambwira ko ndimbwa ndimbwa eh urabizi urabizi kubona shasa pfukama agapfukamira yambwa eh uri mukobwa n'ubambazi bwe ariko nta kindi yashakaga yasabaga ngo mubabarire ntabwo yasabaga imbabazi ku byo ya nyina abanje kugira urutsango mubabarire ngo kubera ko ngo yanutse ngo ndimbwa nk'ibishyi n'ibike aritakishwa arangije nibwo abonye natsibaraye arapfukama ati mbabarira basi ntugatanga ariya makuru kuko urabizi azi neza ko ufite amajwi yabo yapfukamye rero arambwira ngo sinatanga amakuru ariko noneho rero dino nasazi ko kuri isabu abazi ko ntarabyumva Rwanda niko babizi cyane ko atekereza ko ndashobora no kuba nanakwihakana ariko noneho ngiye kukusabira ikintu nabona umugabo yaragiye kandi yadushinjaga ko ngiye nakwinjiye sibyo ke rero pe ndi kugusaba ngo mve hano imve hano kubera ko uziko burana karitse yose yavuga ati buriya byanga bikunda uriya mugore yazanye uriya muhungu nk'umugabo we koko bose bakemeza yuko bura koko naba narakwinjiye uzi ukuntu se yemeze ntabwo wapfa kugenda gute kandi ntabwo ariko wagenda ni wowe nyine ibimenyetso wazameza wo menya amazi yaje arimo kwiruka bajya kuvoma ni wowe ufite ibimenyetso nzakoresha ni nawe mutanga buhamya noneho uzahagira ubuhamya ndimo kuburana na Eric kugutangira ubuhamya ndabyumva reka divorce Ibyo byose ndabyumva ni uburenganzira bwawe. None uravujya he? Kugutangira umwanya nabwo ngenda byumva. Ngewe nubwo bwose nkiri umusore ariko uzaba umugabo umubona kivuka. Sibyo? Nemera kugutangira ubuhamye niyo naba ndi muri America nge natega nkaza. Oya. Sibyo? Ariko nkabasohotsemo hano nkaba ngabanyije urugambo. Oya. Sibyo? None urumva wowe unyuzwe nuko urajya utambuka bakavuga ngo uriya ni umwinjira we koko
Bande se bavuga bazu ko waje hano. James. Aba hano. James, James. Neri kugusuhuza. Eric. Eh. Sura cyaryamye. Chemo, kwa ryamye ku manywa na mahoro. Anyway. Kitese. So, none se. Na ndahoboro nyine bisanzwe bimwe bitari byiza. Chemo nyine byanjye nyine urabiza uko byagenze. Cyanjye bwa zabirwaniye mu pe. Nga urazibeshye. No wabirwanye. Wabineyemo birwaniramo twibeshe rimuka cyemuse byinshi byinshi ndabizi ariko rero noneho rwose byankomeranye pe ndagira ngo rebe uko ngenza n'umuvandimwe mugenze ne ubu ngupe ntano mfite ukuba mfite ukuba rwose no kurya n'intambara no kwirwana bimwe bya kigabo urashaka icumbi se ariko hagato ndajya ngumfashe rwose umuze na dina eh aho nanyize ngo urashaka icumbi Shaka nguza na dina. Ako, eri. Kuna hani nyinga hana. Kuri wowe ko bimeze nka cyaje bangwa maze arenze. Oya, cyemo ibintu biracyashoboka. Yarenze inkombe. Fasha no kuri ndakomerwe. Eric impamvu mbivuze. Uri umunyamanyaka. Wari ubonye amahirwe yo kwisubiraho dinakaka arakwakira hanyuma niba ari ubwenge bwinshi ngo ni ubwenge bwinshi tubicuritse nanze gukoresha imvugo nyandagazi sibyo ariko wakoze amakosa menshi bwa mbere dina wamusamba niyo murumuna we arihanga kumubwira nabe ukamuca inyuma ugasinda ugakora iki abamusuye ukabakubita ngo naba ubeshye ushaka ama excuse menshi cyane none ngo nguze nawe ndakora iki none urongeye niba ya none ura niba ruwahe irahabara ryawe rindi ngo niba ryitwa nde n'izina sinjye ngitaho bite ni nububibwe aragusengeye cyamashije rwose ndeka nkubwiza ukuri sibye mfite ibazo bibiri bikomeye mu mubiri wawe kuri kontrola byarakunaniye cyamuse na sinzi amanyanga yawe se cyamuse ko ntanera birakunda ko ari kwatinze kwa aho wanditse na wari uhugira mu hagarare we Eric kwa James none se ko ngo sizaruguye hagara uje kuri kiwanje hagara aho ngo uje kuri kiwanje reka maze Eric Eric kwa James gukora iki? Se, ko nari ngo seze kumana nkubwira ngo wagume ndaje uvuye ujye he ko? Eric uretse gato. Uye kucyumuzanye wanje nazo. Se nari musize kumanda, ahubwo James mfasha rwose pe. Ngufashe iki? Ndabari. Wowe urasanirisha nanga iwanje naso ni? James wanyu nise koko. Ufite ibazo bibiri rwose, nshaka umuze na dina umene icumbi. What? Umene icumbi rwose. James mfasha umene icumbi. Ariko reka. Mukobwa se. Mukobwa sarwara igicuri.